abagore bari bakuye mu kigo nderabuzima cya Musambira bamaze kwicirwa abagabo n'abana bo barabashoreye bari kumwe n'utwana bahetse n'uducutse babageza ahitwa mu Gitega mu murenge wa Nyerobaka ariko icyo gihe hari muri komini Musambira babagejeje aho ngaho bavuga ko nta mwana w'umuhungu ugomba kurenga aho ngaho kubera ko abana b'abahungu bahigwaga cyane ubwo ababyeyi bamwe bari bagerageje kubambika udukanzu muri icyo gitero cyaho mu Gitega hari umugore witwaga Mukangango Laurence niwe wakoraga akazi ko kureba niba akana ari agahungu cyangwa se ari agakobwa utwana tw'uduhungu twose badushyize mu cyobo tubona hanyuma bahita bategeka abanyina gushyiraho itaka abagore bamwe barabyanze batangira gukubitwa ubwo banze babiciye abandi bemera gushyiraho itaka amakuru avuga ko abana bapfuye nabo bamwe bavuga ko babatokoza abandi basaba imbabazi ngo ntibazongera kuba batutsi ndetse uko bashyiraga itaka bamwe barwanaga no kuzamuka ngo bave muri icyo cyobo ariko bikaba iby'ubusa abana bose bahiciwe n'imirongo 78 kubera abana bibitambambuga bicwaga batazi n'icyo bazira kubera ababyeyi bishwe by'urubozo bakabanza kubicira abana mu maso Insinzi TV ariko sha uzaho ruvumba ibiganiro byacu tavuga reba nk'umwanya ubumaze muri telefone mwese muvuga mufite yahe makuruda reka mbabwire nti mufite internet ni musure Insinzi TV musobanukirwa amateka n'umuco w'igihugu cyacu mwungura ubumenyi nti muhave kandi mudakoze subscribe kugira ngo makuru meza komeza abagereho Insinzi TV isoko y'inkuru zicukumbuye zicimpuha ukwezi kwa gatanu kose nako umugambi wa genocide wakomeje gushyirwa mu bikorwa mu mugambi karahutaka ko kumaraho abatutsi nta no gusiga n'uko bari inkuru ngo bose bagombaga kumarwaho uyu ni umugambi wari warateguwe na leta igihe kirekire maze iha amabwiriza igisirikare na gendarmeri ndetse yongeraho n'abaturage bo baheza ngo nibo muri Hutu Power maze batsemba abatutsi bahera ku itariki ya 7 z'ukwezi kwa 4 mu mwaka w'1994 maze baca imihanda yose batsemba abatutsi mu kwezi kwa gatanu bari bakibica babahiga n'imbwa zabo maze abicanye w'intera hamwe n'impuzamagambi baziri inyuma uyu munsi mu biganiro rero by'uruhererekane byibanda kwishyirwa mu bikorwa rya genocide kuri abo batutsi tugiye kuvuga bimwe mu byaranze ishyirwa mu bikorwa rya genocide kuri abo batutsi kuva ku itariki ya 10 kugeza ku itariki ya 22 mu kwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994 by'umwihariko mu bice byari bikiri mu maboko ya leta y'abatabazi kuko muri uku kwezi inkotanyi zarimo zishushubikanye ba genocideri n'ingabo za leta zarimo zitsemba abatutsi muri uku kwezi kwa gatanu mu ntambara yo guhagarika genocide inkotanyi zarimo zihafara isomo ry'intambara zinatabara abatutsi barimo bicwa ndetse zinigarurira ibice binini by'igihugu ibyaranze genocide kuva ku itariki ya 10 kugeza ku itariki ya 22 niyo ngingo yacu y'uyu munsi ni mu ruhererekane rw'ibiganiro bivuga kwishyirwa mu bikorwa rya genocide iki ni igice cya 22 kuri iyi ngingo mu gutegura iki kiganiro nifashije igitabo cyashyizwe hanze n'icyahoze ari komisiyo y'igihugu yo kurwanya genocide CNRG cyitwa Rwanda 1991 1994 itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'umugamba genocide yakorewe abatutsi mu Rwanda kikaba cyaragihanze mu kwezi kwa gatatu mu mwaka w'2021 iyi ni Insinzi TV ubategura iki kiganiro mugiye kumva ni Bizimana Christian naho ugiye ugiye kukibagezaho nitwa Rike Safari mbahaye ikaze Insinzi TV kuva tariki ya 10 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994 n'iminsi yakurikiyeho batutsi bakomeje kwicwa mu bice bya Musambira no mu by'Imana kandi amahanga akomeza kwanga gutabara abatutsi bicwaga muri genocide ndetse kandi ubwicanyi bwakomeje no mu bindi bice harimo bwakorewe muri segiteri za Tumba na Cyarwa mu gihe abicanyi babeshyaga ko batanze ihumure ku itariki ya 10 kugeza ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa Gicurasi mu mwaka w'1994 mu cyahoze ari segiteri ya Cyarwa n'iya Tumba abari bayoboye ubwicanyi batangaje humure ko nta mukobwa cyangwa umugore uzongera kwicwa ku musozi ko ahubwo bava mu bwisho bakajya mu matongo yabo bakabarindira umutekano umugabo witwaga Ryaragoye Joseph yafashe indangururamajwi azenguruka Cyarwa yose ashishikariza abatutsi b'abagore n'abakobwa kuva mu bwisho ko ihumure ryatanzwe na leta bwari uburyo bwo kugira ngo babamenye kandi babegeranye Ryaragoye Joseph yarakati warangiza igihano batuye mu karere ka Muhanga yavuye aho avuka benshi bavuye mu bwihisho icyo gihe bajya mu matongo yabo hose muri izo segiteri zombi mu muryango w'abaturagara kwa Bizimana Frederic bari barokotse bajya mu itongo nk'abandi babishe buri munsi mu gihe cy'iminsi nk'itanu bazaga kureba ko nta wavuyemo ngo acike bakababara uwagiga kubareba buri gitondo n'uwitwa Minani Theoniste
ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994 mu rukerera nibwo hishwe mu kacya ka Saverine n'abana be b'abakobwa yarasigaranye abasore barabamumazeho aribo uwiragiye Godioza bitaga Jori Kankindi Saint-Froze Musabwa Soni na Nyiraminwa Suzanne warushaje Nyirahabimana Therese n'abana be babiri mu Kantwari Gratia na Kayisire na Nyirabukanga Gayoranda babakuye mu rugaho bari mu matongo baruha mu cyobo ku rugo rw'umuturanyi babishywe ihumure ngo nta mugore cyangwa umukobwa uzongera kwicwa babicishije za ntampongano y'umwanzi amacumu n'izindi ntwaro gakondo byinshi byari muri icyo cyobo mu gihe imibiri yabo yakurwagamo ngo ishyingurwe mu cyubahiro abandi bishwe muri icyo bisi ihumure bari mu bwisho muri segiteri ya cyarwo ahantu hatandukanye nitwagira umukiza Evariste umugore wa Gasana witwaga Victoria Mukankusi Kagongo Nyirakambi Gashyamari Nyirakabego Madirena Kabarisa Bene Mpinga Saverina Gagari na Burara Marite abana batatu ba Niro Ravensa Kanimba Inyase umugore wa Mitoboto witwaga Francine n'abana be babiri n'abandi witwa Nyambere Jean Bosco yumvise bishwe yari yarihishe yumva ntahasigaye nawe ava mu bwihisho maze nawe yicirwa itumba abagize uruhare mu kubica ni Minani Theoneste na Ruzagiriza Telesfori bari abaturanyi babo ububakatiwe n'inkiko gacaca barangizwe hano barafunguwe abandi ni Sehene Patrice watorotse ubutabera ubu ari i Burundi ku musozi wose kuri iyo tariki hishwe abagore n'abakobwa benshi bajugunywa mu byobo rusange bitewe naho babiciye cyangwa bakabashyira mu myobo yari mu ngo zitandukanye hari n'abagabo bagiye bavumbura muri amatariki bakabica nk'umusore wari umwarimu witwaga Mugema na Jean Pomuseni wiciye ku kakarihi icyarwo ari tuwe n'abarundi benshi bishe batutsi ariko baratoroka bigira iwabo ihumure ni kimwe mu byakoreshejwe kukumba abatutsi bari basigaye iyo bataza n'icyo kinyoma hari kurokoka benshi kuko henshi bari basumbirijwe n'inkotanyi zarwanaga zinarokora abatutsi zisanze nk'uko nabibabwiye muri iyo minsi kandi nibwo abatutsi benshi biciwe ku kigo nderabuzima cya Musambira no kuri paruwasi ya Musambira muri Kamonyi muri komini Musambira ubwicanyi bukomeye bwaherukaga kuba ku matariki ya 18 kugeza ku itariki ya 20 mata mu mwaka w'1994 rero ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994 nibwo ubwicanyi bwongeye gukaza umurego bamwe mu bari barokotse ubwicanyi bwaberaga hirya no hino muri iyo komini bahungiye kuri Centre de Sante Musambira no ku biro bya komini Musambira byegeranye kugira ngo bongere bahuze abatutsi ubutegetsi bwabwiraga ko bajyaho kuri komini no ku kigo nderabuzima ngo kugira ngo bazahabarindire ndetse banabubakira amacumbi kuko amazu yabo yari yarasenywe ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994 haje igitero kiguta ikigo nderabuzima umunsi bica igitsina gabo cyose abagore barabarika imirambo yabaye myinshi igera haremeraga isoko ry'ihene n'iry'inka barangije bategeka abagore b'abatutsi kazi guterura ya mirambo kandi myinshi yari y'abagabo babo abagore banze kwiterura bicanyi batangira kubakubita bituma batangira gukurura ya mirambo bayijyana mu byobo byashyirwagamo imyanda y'ibagiro ndetse no mu byobo ikigo nderabuzima cyashyiragamo imyanda bukiye ku itariki ya 15 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994 abicanyi bazanye igitero cy'abana ngo bajye kwica abana b'abatutsi kubera ko ku itariki ya 14 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994 hari hishwe abasore n'abagabo gusa abana n'abagore barabasiga abo bana baje bitwaje imihoro impiri ariko bahagarikiwe n'abantu bakuru kuri iyo tariki abana bose bishwe n'abandi bana bagenzi babo nanone hasigara abagore n'utwana bahetse n'incuke ku itariki ya 16 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994 igitero cyaje gutwara ba bagore bari ku kigo nderabuzima kibashyikiriza abandi bicanyi bari kuri bariyeri yahitwa mu cya kabiri abo bicanyi nabo baberekeza ahitwa mu Kagarama hagana ahitwa Inyarubaka bahasanze ikindi gitero bahicira abagore benshi bicishijwe amabuye babahamba babona n'ibindi bibi ubwicanyi bwarakomeje muri ako gace no mu minsi yakurikiyeho kandi ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994 abatutsi bari barahungiye kuri paruwasi ya Musambira ya Mutagatifu Kizito barishwe abari barahahungiye n'abatutsi baturutse imihanda yose harimo abari basanzwe batuye muri komini Musambira no muri komini zari zituranye na Musambira hiyongera abari baturutse Runda na Kigali berekeza Kabgayi bicishijwe intwaro zitandukanye zirimo imbunda n'intwaro gakondo nyuma jenoside imva bari bashyinguyemo yimuriwe mu rwibutso rwa Kibuza abingenzi bayoboye ubwicanyi bwa Musambira ni Nyandwi Charles burugumestri wa Musambira Dominique Karane wahoze ari burugumestri wa Musambira Yakaremye Abdurahamani Sekaziga dukunda kuvuga Evariste ry'umugabe Alphonse Karambizo ari conseiller Muhozi Jafari Harerimana Yosefu Arias Nturo Froduari wari umupolisi Randuari Vianney hamwe n'izindi nteramwe n'abaturage b'abahutu kandi nanone muri iyo minsi yo mu kwezi kwa gatanu hagati abandi batutsi biciwe Inyarubaka ku Gitega naho ni muri Kamonyi tariki ya 16 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994
abagore bari bakuye mu kigo nderabuzima cya Musambira bamaze kwicirwa abagabo n'abana bo barabashoreye bari kumwe n'utwana bahetse n'uducutse babageza ahitwa mu Gitega mu murenge wa Nyerobo ariko icyo gihari muri komini Musambira babagejeje aho ngaho bavuga ko nta mwana w'umuhungu ugomba kurenga aho ngaho kubera ko abana b'abahungu bahigwaga cyane ubwo ababyeyi bamwe bari bagerageje kubambika udukanzu muri icyo gitero cyaho mu Gitega hari umugore witwaga Mukangango Laurence niwe wakoraga akazi ko kureba niba akana ari agahungu cyangwa se ari agakobwa utwana tw'uduhungu twose badushyize mu cyobo tubona hanyuma bahita bategeka abanyina gushyiraho itaka abagore bamwe barabyanze batangira gukubitwa ubwo abanze babiciye abandi bemera gushyiraho itaka amakuru avuga ko abana bapfuye nabo bamwe bavuga ko babatokoza abandi basaba imbabazi ngo ntibazongera kuba abatutsi ndetse uko bashyiraga itaka bamwe barwanaga no kuzamuka ngo bave muri icyo cyobo ariko bikaba iby'ubusa abana bose bahiciwe n'78 kuva aho hano werekeza mu murenge wa Nyarubaka abagore n'abakobwa bahahungiye ni benshi kuko bakomeje kubashorera babica babashinyagurira kugeza bageza ahitwa Musambira noneho bagakubitwa bikomeye cyane aho Musambira bahakubitirwaga iruhande rwabo wari burugumestre wa komini Nyamabuye Ruzigana Emmanuel yaje kuhakoresherereza inama bake babashije gusiga bagenzi babikabwe abandi bakomeza kuzerera mu mashyamba kugeza genocide irangiye ni nako kandi muri iyo minsi abandi batutsi biciwe mu ishuri ry'ubuhanga cyangwa se Ecole des Sciences yo mu by'Imana mu gihe cya genocide yakorewe abatutsi abatutsi 105 biciwe mu isambu y'ikigo cy'amashuri yisumbuye cya by'Imana mu ishyamba ubundi iki kigo cyari giherereye mu cyahoze ari prefigitura ya Gitarama komini Mukingi muri segiteri Muhororo ni muri serire ya Kigarama uri mu karere ka Ruhango mu murenge wa by'Imana mu kagari ka Bukomero mu mudugudu wa Muhororo cyari kigo gicungwa n'amafurere mariste kugeza n'ubu nibo bagicunga aha rero hicwe abatutsi benshi by'umwihariko bakuye ikabwayeho bari barahungiye barimo n'abafurere mariste b'abatutsi babaga mu kigo cy'abafurere mu by'Imana bahungiye ikabwa ku itariki 24 z'ukwezi kwa kane muri uwo mwaka w'1994 nyuma yo kwirukanwa mu kigo n'abagenzi babo bakajyanwayo n'uwitwa Uwamungu Jean Bosco wari ukuriye ikigo ku itariki 29 z'ukwezi kwa kane mu mwaka w'1994 babanje kwica umwarimu witwaga Ntiziyaremye Migabo Lazare bamukura mu kigo bajye kumwicira mu gasantere ka by'Imana aho yari atuye nyuma yaho ku itariki 13 z'ukwezi kwa gatanu muri uwo mwaka w'1994 hishwe gusaba barimo babatutsi bigishaga mu kigo cy'ishuri cya by'Imana barimo Rubayiza Etienne wiciwe mu kigaho yari yihishe Gasana Baritazari na Nyirakazungu Gororiyoze bari batuye hanze y'ikigo mu nzu y'abafurere bishwe barashwe n'abasirikare bari mu kigo Gasana yicanwe n'umwana we w'umuhungu witwa Ganira Gire Prudence muri iki kigo habaga abagore b'abasirikare bo mu kigo cya gako bari barahunze bugesera imaze gufatwa bari kumwe n'abasirikare ba XFAR bagiye bakomerekera ku rugamba kuwa 24 Mata mu mwaka w'1994 nibwo abasirikare bakuye bafurere bo mu by'Imana ikabwaye aho bari barahungiye barimo Gatari Gaspar wari ushinzwe amasomo mu kigo cya by'Imana cyangwa se Prefet des Etudes nyir'inkindikani zose na Bisengimana Fabien bari abafurere mariste baza kubicira mu by'Imana hari abandi bakoreraga ikabwaye barimo Frere Munyanshongore Marite akaba yari umukuru w'abafurere Josephite mu Rwanda wari ufite icyicaro ikabwaye hazanywe kandi Padiri Niyonshuti Celestin wigeze gukorera ubutumwa muri Paruwasi Gatolika ya by'Imana n'umubikira witwa Mama Bininyo mu muryango w'abene bikira wari ushinzwe ikigo cyo guteza imbere imirire myiza cya diyoseze ya Kabgayi nabo biciwe mu by'Imana muri rusange Kabgayi haguye abafurere abihaye Imana n'abandi batutsi bari barahahungiye by'umwihariko bari basanzwe bazwi barimo Karinda Viateur wari umunyamakuru w'imikino kuri Radio Rwanda n'abandi mbere yo kubagarura kwicirwa mu by'Imana abafurere bagenze babo mu by'Imana babanje kujya babagemurira ibiryi Kabgayi ibyo byatumaga bamenya bahahungiye no gukurikirana amakuru yabo kugeza ubwo basabye kubicirwa mu by'Imana bamaze kuhabageza bicishijwe imbunda bakabarishwe n'abasirikare bari baraje mu kigo cy'abafurere nyuma yo kurasirwa ku rugamba muri abo harimo Lieutenant Monique n'umusirikare witwa Nzayisenga wavukaga mu by'Imana bamwe mu bandi bagize uruhare mu kubica harimo nta mugabo umwe Emmanuel Nduwamungu Emmanuel na Kibihira aba bose bahamijwe ibyaha bya genocide mu nkiko gacaca abandi bari kwisonga mu gutegura ubwo bwicanyi barimo Padiri Mukuru wa Paruwasi Gatolika ya by'Imana witwa Ndagijimana Joseph yakatiwe igifungo cya burundu n'inkiko zisanzwe ubu afungiye muri gereza ya Nyanza Impanga Frere Nkusi François ukomoka mu cyanika mu karere ka Nyamagabe wabaga mu kigo cy'abafurere mariste mu by'Imana yakatiwe n'urukiko gacaca rwa segiteri ya Muhororo imyaka 25 bafungiye muri gereza ya Nyanza undi ni Frere Uwamungu Bosco wabaga mu by'Imana yaje kuba padiri nyuma genocide ubatuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yakatiwe udahari igifungo cy'imyaka 30 n'urukiko gacaca rwa segiteri ya Muhororo Rugamba François twaraga imodoka y'ikigo cya by'Imana yakatiwe igifungo cy'imyaka 30 n'inkiko zisanzwe ubafungiye muri gereza ya Nyanza Ntiyamira Alex wari perezida wa MDR muri komini Mukingi akaba ari n'umwarimu muri groupe scolaire Shyogwe
ntabwo yakatuye yahungiye muri Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Kandi muri iyo minsi nibwo radio mpuzamahanga y'Ubufaransa RFI yavuganye n'umuyobozi w'interamwe uhakanye jenoside yari irimo ikorerwa Abatutsi ku mugaragaro. Iyi radio mpuzamahanga y'Ubufaransa RFI ikoresheje umunyamakuru wayo wari mu Rwanda mu gihe cya jenoside yakorewe Abatutsi, akaba yitwa Jean Helene wakoreraga mu gice cy'abicanyi, yakomeje guhitisha amakuru abashyigikira kandi abaha ijambo kuri RFI. Rero ku itariki ya 15 Gicurasi mu mwaka w'1994 nibwo RFI yahaye ijambo umukuru w'interahamwe ku rwego rw'igihugu Robert Kajuga, maze ahakana ubwicanyi bwose bwakorwaga na guverinoma ya Kambanda, ingabo zayo n'interahamwe n'impuzamugambi, yamamaza ko bicara inkotanyi n'ibyitso byazo ko atari abasivile. Gutsemba Abatutsi byarakomeje mu kwezi kwa gatanu hagati hagamijwe kubatsembaho burundu, ndetse abicanyi bakomeje guhimba amayeri menshi yo gutuma Abatutsi bava mu bwihisho. Muri uwo murongo wo gutsemba Abatutsi ku itariki 20 Gicurasi mu mwaka w'1994 habayeho ubwicanyi bwakorewe abapasitori b'Abatutsi bo mu itorero ry'Abadivantisti b'umunsi wa karindwi Gitwe. Uwo munsi nibwo ahitwa Gitovu hiciwe abapasitori b'Abadivantisti hamwe n'imiryango yabo bose hamwe bagera kuri 74. Ku itariki nyine ya 20 Gicurasi muri uwo mwaka w'1994 ku Gitovu ni mu cyahoze ari perefegitura ya Gitarama, komini Murama muri segiteri ya Nkomero, ubu ni mu karere ka Nyanza mu murenge wa Mukingo mu kagari ka Nkomero. Abapastori b'Abatutsi bo mu itorero ry'Abadivantisti hamwe n'imiryango yabo bahungiye Gitwe kubera ko hari icyicaro gikuru cy'itorero icyo bitaga Firidi, bakaba bari bizeye kurindwa no kuharokokera. Bamwe muri abo bahakoreraga umurimo wabo w'ubupastori bakaba bari bizeye kutazahemukirwa na bagenzi babo b'abapastori b'Abahutu bakoranye umurimo w'Imana. Ikindi bumvaga n'abicanyi batazatinyuka kubicira ku cyicaro gikuru. Abandi baturutse muri komini Masango, komini Itambwe muri Ruhango, komini Ntongwe Inyanza n'ahandi. Aba mbere bahageze ku itariki ya 18 z'ukwezi kwa Mata mu mwaka w'1994, ariko n'abandi bakomeje guhungirayo. Baje kwicwa ku itariki 20 z'ukwezi kwa gatanu muri uwo mwaka w'1994, bivuze ko bahamaze ukwezi kose. Ubwo bose hamwe bahurijwe mu nzu y'itorero. Mu gihe bahahungiye hemerewe kwinjira gusaba pastori n'imiryango yabo n'abarimu b'itorero bakeya, abandi bashubijwe inyuma barimo uwitwa Kaje guhakwa Izira wari utuye ku Buhanda kandi nawe yari umuyoboke w'itorero ryabo. Bahabaye mu buzima bugoye cyane. Itorero bari bahungiyemo ryabahaga ibyo kurya bikeya cyane ugereranyije n'umubare wabo. Abaturage cyangwa se abakristo basanzwe ntibigeze babagemurira, ahubwo hari igihe bagemurirwaga mu ijoro n'Abatutsi bari barihishe muri ibyo bice. Ku 19 Gicurasi mu mwaka w'1994 habura umunsi umwe ngo bicwe, hakozwe inama y'abapastori b'Abahutu bari baturutse mu bice bitandukanye by'igihugu. Inama yabere ku cyicaro cy'itorero Igitwe, ikaba yari yitabiriwe n'umubitsi w'itorero witwa Mpayamaguru Salomo. Ku itariki ya 20 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994 bagiye kubicira mu nkomero ahitwa ku Gitovu mu rwego rwo kwirinda ikimwaro cyo kubicira ku cyicaro cy'itorero. Mbere yo kubajyana kubicira ku Gitovu, babanje kwica pastori Nzamwita Asieri uyu yari atuye hafi y'inzu y'itorero bari bahungiyemo, ndetse we yagumye iwe mu rugo n'umuryango we. Yarashwe n'umwe mu bajandarume bari bavuye Nyanza bagamije gutanga urugero ko n'abandi bagomba kwicwa. Bajya kubica babatwaye mu modoka y'ishuri ry'ababyeyi b'Igitwe ryitwaga Esapage, Ecole Secondaire de l'Association des Para Adventistes de Gitwe. Bakoresheje kandi imodoka yo mu bwoko bwa Hilux ya Buzizi Glacier, wari umucuruzi akaba yari atuye mu nkomero. Iyindi modoka yari ya Rugeri Inyange Amon wari umupastori w'Umututsi wayoboraga itorero ku cyicaro gikuru Igitwe, akaba yari yarahungiye mu Ruhango. Bajya kwicwa bagiye baririmba indirimbo yitwa Turagisiyoni. Batwawe na burugumestre wa komini Murama witwa Garutiganda Jean Damasceni, wari kumwe n'abajandarume bari bavuye Inyanza. Ndetse uwo munsi bagiye Igitwe bavuye kwica abagore n'abana ahitwa kuri Duane muri komini Murama. Bageze mu nkomero bahasanze abaturage b'Abahutu benshi bari bateguwe, ndetse bari bafite intwaro gakondo zo kubica babicira munsi y'umusozi wa Gitovu hari ahantu hiherereye. Bicishijwe gusa intwaro gakondo zirimo amahiri, amashoka, imihoro n'ibindi. Abaturage bamwe baricaga abandi bagataba imirambo mu miringoti. Bishwe burugumestre ahibereye ari kumwe n'abajandarume bari babagose. Bamwe mu bagize uruhare rwo kubica barimo Rutiganda Jean Damasceni. Barimo Rutiganda Jean Damasceni wari burugumestre wa komini Murama, yakatiwe igifungo cya burundu ariko yarahunze. Ugira Shebuja Erasta ari pastor Gitwe yakatiwe igifungo cy'imyaka 19 ariko nawe yarahunze. Mpayamaguru Salomo yari umubitsi cyangwa se trezorier w'itorero, yakatiwe igifungo cy'imyaka 19, ubatuye muri Philippines. Mugenzi Shariri wari umushoferi w'ikigo cy'ishuri cya Esapage, Ecole Secondaire de l'Association des Para Adventistes de Gitwe, mugenzi Shariri nawe yarahunze. Hari kandi abajandarume bari bavuye Inyanza n'Interahamwe. Igitwe hari urwibutso rwa jenoside rushyinguyemo imibiri y'abapastori bishwe hamwe n'imiryango yabo. Kandi kuri iyo tariki ya 20 z'ukwezi kwa gatanu mu mwaka w'1994
nibwo habaye ubwicanyi bwakorewe abagore n'abana b'abatutsi ahitwe kuri Duane mu karere ka Ruhango. Aha kuri Duane ku itariki ya 20 Gicurasi mu mwaka w'1994 hicwe abagore n'abana bagera kuri 176. Abagabo babo benshi hamwe n'abana b'abahungu bari barishwe mbere. Aha ni mu cyahoze ari perefegitura ya Gitarama, komini ya Murama. Segiteri yabwira Imana muri serire ya Rwavuna Ingoma buri mu karere ka Ruhango mu murenge wabwira Imana mu kagari ka Murama mu mudugudu wa Gasharu. Abatutsi bahungiye kuri Duane bari baturutse muri segiteri zitandukanye za komini Murama, cyane cyane muri segiteri yabwira Imana. Abandi baturutse muri komini Masango na komini Kigoma byo muri perefegitura ya Gitarama. Bamwe muri abo bari bavuye aho bari barahungiye mu rusengero rw'Abadivantisi rwa Nyabitare muri komini Murama, ariko bari batangiye kubagabaho ibitero. Bahahungiye kubera kubura handi hizewe kuko bashakaga guhungira ku biro bya komini Murama, ariko baburiwe ko nta mutekano wari uhari ku buryo bashoboraga kuhicirwa. Rero bahungiye kuri Duane mu nzu y'igikanka yitwa Rukara. Mu bihe bitandukanye baziho bahamaze hafi ibyumweru bibiri mu buzima bubi cyane bafite n'abana bato. Bari batunzwe no gusaba ibiribwa babaga bavuye mu mirima yabo batahigwaga no kurya amapera yari hafi no kugemurirwa n'abaturanyi bakeya, ariko ntabwo byari bihagije. Ikindi kubera ubwoba hari bamwe birirwaga bihishe mu bihuru bagasanga abandi muri iyo nzu mu gihe imvura iguye cyangwa bwije. Ku itariki ya 20 Gicurasi mu mwaka w'1994 haje ibitero byo kubica byari biyobowe na Rutiganda Jean Damascene wari burugumesitiri wa komini Murama. Yari kumwe n'abajandarume bari bavuye i Nyanza intera hamwe n'abaturage basanzwe. Mbere yo kubica burugumesitiri yabanje kubabeshya ko yaje kubakoresha inama igamije kubashakira ibiribwa kubera ko bari bahamaze igihe. Ibi byatumye n'abari bihishe hafi mu ihuru baza bose. Abatutsi bamaze kwinjira mu nzu intera hamwe n'abaturage bahise batangira kubica bakoresheje intwaro gakondo, naho abajandarume bari bagose iyo nzu. Nyuma yo kubica bahitaga bashyira imirambo yabo mu byobo byari byaracukuwemo amatafari yo kubaka inzu bari barahungiyemo. Imibiri y'abicoho yashyinguwe mu cyubahiro mu rwibutso rwa Jenoside rwa Nkomero. Ubwo bwicanyi bwari buyobowe ku isonga na burugumesitiri wa komini Murama Rutiganda Jean Damascene. Yafatanyije kandi n'abajandarume bari baturutse i Nyanza, perezida wa MRND muri komini Murama witwaga Ndungutse Anatori, akaba yari na inspekteri w'amashuri muri komini Murama, yakatiwe igifungo cya burundu afungirwa muri gereza ya Nyanza ariko ubu yarapfuye. Kandi hari nk'interamwe nka Munyankindi Auguste yakatiwe igifungo cya burundu akaba afungiye muri gereza ya Nyanza. Yivukanaga n'interamwe yitwa Sekamunyo nawe yakatiwe igifungo cya burundu afungirwa muri gereza ya Nyanza ariko ubu yarapfuye. Hari kandi interamwe yitwa Ngofero nawe yakatiwe igifungo cya burundu ubu nawe afungiye muri gereza ya Nyanza. Rero mu buryo bw'ujicarubozo rihambaye n'umwaro ntagereranywa abatutsi batagira ingano bo mu duce dutandukanye mu Rwanda nk'uko natugarutse muri iki kiganiro barishwe kandi bicwa nabi ndetse bapfana agahinda gahambaye ko gupfa nta kirengera bafite kuko Leta yakabarinze niyo yabamaze. Abaturanyi bakamiye nibo babishe. Abatutsi bapfanye intimba ihambaye. Abo bose rero ko bari mu ngeri zose bazahora bibukwa nk'inzira karingane bishwe bazira uko bavutse gusa. Abangabo bateshejwe agaciro mu buryo bushoboka bwose burashinyagurirwa bihambaye. Ariko uyu munsi tubagarutsemo kubasubiza agaciro bambuwe nk'abantu kandi amateka atazigira yibagirwa kuko na Jenoside bakorewe izaguma mu mateka ise nk'ikintu kibi cyabayeho mu mateka y'ikiremwa muntu. Kandi rwose Abatutsi bishwe ntabwo u Rwanda ruzabibagirwa. Ariko nanone n'ababishe n'abamateka azagumana ubugwari bwabo bwo kwica inzira karengane zitabarwanya z'abanyantege nke, niyo mpamvu amazina yabo nayo azakomeza agarukwa nk'uko twayikoze muri iki kiganiro nk'abahemukiye u Rwanda. Nuko nsoje iki kiganiro rero nshimira mwe mwese twabanyasigaye naho ubutaha mu bindi biganiro byacu. Byinshi mwakurikiye muri iki kiganiro byavanywe mu gitabo cyiswe Rwanda 1991 1994 itegurwa n'ishyirwa mu bikorwa ry'umugambi wa Jenoside yakorewe Abatutsi mu Rwanda. Cyashyizwe hanze n'icyahoze ari komisiyo y'igihugu yo kurwanya Jenoside CNRG mu kwezi kwa gatatu mu mwaka w'2021. Wabategura iki kiganiro mwakurikiraga ni Bizimana Christian, nawe ugiye wakibagejejeho nitwe Eric Safari. Mwakoze cyane, Imana ibarinde. Ubera kuyu munsi twaje kurwibutso, ubera kuyu munsi twaje kubibuka. Kubera intimba nyinshi iri ku mutima, kubera urukumbuzi ufiti yabo wabuze. Kubera baba n'abibitambambuga bicwaga batazi n'icyo bazira. Kubera bababyeyi bishwe by'urubozo bakabanza kubicira abana mu maso. Kuko mvuga ibyo ukumva ari ubuhamya bwawe, nk'abambivuga
kumbari wowe mvuga kukwiyo nkuru umvaru ubuhamya bwawe iyo nkuru reka nyirekeraho kubera yuko yishwe mudaherukana ukabutaramenye kiburanaga kuruke iwigeze umenya naho bamujugunye cyangwa se ngumenye ijambo rya nyuma yavuze ukumbura ya minsi mukiri kumwe ibyo bihe byiza byose byabaye amateka kuko mvuga ibyo ukumva ari ubuhamya bwawe nkaba mbivuga ukumva ari wowe mvuga kuko iyo nkuru umva ari ubuhamya bwawe iyo nkuru reka nyirekeraho ndagusabye ntiwibuka maze ukumva imbaraga zibaye nke ndagusabye ntiwibuka maze ukumva intimbira kuganje ntiwibuka urupfu abawe bishwe jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye ntiwibuka agahinda bajyanye jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye kubera ko wagiye uzi kuzabasanga kubera ko wasanze bose barashize aho mwari mutuye wasanze ari amatongo abari bahatuye nabusanga barishwe kuko mvuga ibyo ukumva ari ubuhamya bwawe nkaba mbivuga ukumva ari wowe mvuga kuko iyo nkuru umva ari ubuhamya bwawe iyo nkuru reka nyirekeraho kubera yuko mwirwanye uko mushoboye mugira ngo murebe ko kibura bucya kabiri kubera bababyeyi barundaga amabuye barunda amabuye mu bitenge bahereza abagabo kubera babasaza na ya miheto yabo kubera bya bikwerere na ya macumu yabo kubera ya nzara n'inyota ya cya gihe kubera amabuye yarwanaga n'amasasu kubera cya gihe twigabizwa n'ibitero aho niwa babyeyi baherukana n'abana aho niwa abana baherukana n'ababyeyi iyo nkuru reka nyirekeraho ndagusabye ntiwibuka maze ukumva imbaraga zibaye nke ndagusabye ntiwibuka maze ukumva intimbira kuganje ntiwibuka urupfu abawe bishwe jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye ntiwibuka agahinda bajyanye jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye Thank you.
abo wibuka none reka nge ngusaba ni wibuka kagahinda gahinda bajanye uye wibuka na bya bihe byiza bimwe mwagiranye cyaje mukiri kumwe Kanduje wibuka kwa bawe batazimye Kanduje wibuka iteka wiyubaka Kubera yuko bawe batigeze bazima Kubera yuko yamashami yashibutse Ndagira ngo muvandimwe ngira icyo ngusaba Ugerageze maze umwenyure gake Kubera turiya twana kutwuzukuru twabo Kubera yo mashami babari ruseke gato Maze wibuke kwa bawe batazimye Maze wongere uhobere ubuzima Maze ugerageze wumve icyanga cyo kubaho Maze ugerageze wongere kubaho Kuko iyo nkuru wumva ari ubuhamya bwawe abanyivuga ukumva ari wowe mvuga kuko iyo nkuru wumva ari ubuhamya bwawe iyo nkuru reka nyirekeraho ndagusabye niwibuka maze ukumve imbaraga zibaye nke Ndagusabye niwibuka maze ukumve intimbira kuganje Niwibuka urupfu abawe bishwe Jya wibuka n'ibihe byiza bagiranye Niwibuka agahinda bajyanye Jya wibuka n'ibihe byiza bagiranye Wibuka agahinda bajyanye Jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye Wibuka agahinda bajyanye Jya wibuka n'ibihe byiza mwagiranye Baba amashuri na yarangije ndetse ubu nakazi nako ndagafite ndetse n'umukazana wa we na waraho mama numvaga ko nzakugurira igite Chambara, igihe ugiye gusenga ariko ibyo byose ntabwo byakunze ariko ibyo byose ntabwo byakunze niwa kirizi ndabo Oh.
mufite kuba kinzu muzabamo nari mfite kuba tetesha umasaziro ariko nibya Ese undi papa wanteganyirizaga iki Ese cya ramashuri cyangwa hari nibindi Ese waruziko narumbuye Ese ziko butura bwa Muzakire, muzakire